umenye Bibiliya. Iki ni ikiganiro utegurirwa na Dr. Venan McGee ukagigezwaho na Transworld Radio. Soma kandi wige Bibiliya, usobanukirwe ijambo ry'Imana. Uraho neza nshuti muvandimwe uteza amatwi ikiganiro tumenye Bibiliya. Amahoro y'Imana nabane nawe. Kaze muri iki kiganiro ugezweho nanjye Parfait ntamvutsa. Iki ni ikiganiro utegurirwa na Dr. Venan McGee ukagigezwaho na Transworld Radio. Soma kandi wige Bibiliya, usobanukirwe ijambo ry'Imana. Mu kiganiro cy'ubushize nakubwiye ko igice cya 26 ari icyo kwitaho by'umwihariko nyuma yo kumva iby'inkuru z'umugabo nka Aburahamu na Yakobo. Ariko iki gice twabonye ko kibanda kuri Isaka. Ibyo yakoraga kwari ugucukura amariba kugeza no mu myaka ye y'ubusaza. Naje kubona ko Imana ifite ubutumwa ishaka kutumenyesha muri iki gice. Ni ubutumwa bw'ingenzi cyane. Na Pawulo yarabyanditse ati, ibyanditswe kera byose byandikiwe kutwigisha kugira ngo kwihangana no guhumurizwa bitangwa nabyo biduheshe ibyiringiro. Soma Baroma ibice 15 umurongo wa 4. Iki gice kiratwigisha ku kwihangana, kandi hari benshi muri twe bakeneye imbuto yo kwihangana. Gusa iki si cyo cyonyine Imana idushakaho. Gusa Imana yari ifite abantu nka Aburahamu, Yakobo na Dawidi babayeho mu buzima bw'intambara, ariko ubuzima bwa Isaka bufite ubutumwa bukomeye kuri twebwe. Bamwe bashobora kuvuga ngo Aburahamu yari umugabo w'intangarugero ndetse na Yakobo, bati Isaka ntiyari we. Reka nkubwire ko Isaka yari intangarugero kuko ubuzima bwe busa neza n'ubwa se Aburahamu, kuko Isaka yabaye uworoheje ubwo yajyanwaga gutambwa ku musozi Moriya. Isaka yari wenyine na se Aburahamu gusa, kandi no mu ivuka rya Isaka Aburahamu yabibonyemo isomo rikomeye. Ibi rero byabayeho kugira ngo bitubere urugero, byerekana ubushuti bukomeye hagati ya Yesu Kristo na se. Shuti yanjye, nyuma yo kurebera hamwe iyi ncamake ivuga ku kiganiro giheruka, reka noneho twinjire mu kiganiro cy'uyu munsi. Mu kiganiro cy'uyu munsi turarebera hamwe inkuru ibabaje y'uburyo Yakobo yariganije mukuru we Esau maze akamutwara umugisha kuri se Isaka. Iyi nkuru turayisanga mu gice cya 27. Iki ni ikiganiro utegurirwa na Dr. Venan McGee ukagigezwaho na Transworld Radio. Soma kandi wige Bibiliya, usobanukirwe ijambo ry'Imana. Iki gice cya 27 gifite isomo rivuga kuri Yakobo na Rebeka bemeranya kuriganya Isaka kugira ngo batware Esau umugisha. Urabona Yakobo yashatse umugisha wa se Isaka. Yamenye ko Imana yasezeranije nyina ko umwana mukuru azakorera umuto. Ni ukuvuga ko umugisha wari uwa Yakobo kuva kera. Nubwo ari uko, ntabwo yari yizeye Imana. Rebeka nyina wa Yakobo ntabwo yizeye Imana. Bigaragara ko se Isaka nawe atigeze yizera Imana. Kandi ntiyashobora guha Yakobo umugisha, ahubwo yashakaga kuha Esau. Yakurikije amarangamutima n'ibyifuzo byari bitandukanye n'ubushake bw'Imana. Dushingiye ku butabera bwo mu isi ya none,
nta muntu n'umwe wapfa kwemera uburyo Yakobo yakoresheje kugira ngo ahabwe umugisha w'ubukuru, kuko ni uburiganya bukomeye cyane. Yakobo yakoresheje uburiganya n'ikinyoma, inzira yahisemo ni ikinyoma. Imana ntabwo yigeze imubabarira nk'uko yabikoreye Aburahamu na Sara igihe cya Hagari na Ishmaeli. Imana ntabwo yari gukoresha uburyarya n'ubwenge bwa Yakobo nk'uko tuza kubibona. Imana yakoranye n'uyu muntu mu buryo busobanutse. Yakobo yagombaga kuyiha icyaha yakoze. Uraza kubibona mu gice gikurikira. Igice cya 26 kirangirana na Esawu wari ufite imyaka 40 kandi arongorana n'umuhetikazi. Aka kari agahinda kuri Isaka na Rebeka. Rebeka na Isaka rero bamenye ko nimba Yakobo atagombaga kurongora umuhetikazi cyangwa umufilisitiyakazi, yagombaga kujya i Harani aho Isaka yakuye umugeni we wo mu muryango wa Aburahamu. Isaka ashaje, amaso ye amaze kuba ibirorirori, ahamagara imfura ye Esawu ati: "Mwana wanjye," aritaba ati "karame." Aramubwira ati: "Dore ndi umusaza, sinzi igihe nzapfira. None ndakwinginze, enda ibyo uhigisha, ikirimba cyawe n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba umpigireyo umuhigo. Untekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda, uzinzanire nzirye, mbone kuguhesha umugisha ntarapfa." Itangira ibice 27, umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 4. Twabonye ko Isaka atari akiri umuntu usanzwe, yari umuntu ukomeye. Abimeleki n'Abafilisitiya baza gukorana amasezerano nawe kuko bamutinyaga. Yari umuntu wihangana kandi w'umunyamahoro w'urukundo, ariko w'icyamamare n'umunyembaraga. Isaka nanone hano agaragaza intege nke z'umubiri. Mu buzima bwe bwose yakundaga Esawu, mu gihe Yakobo nawe yakundwaga na nyina Rebeka. Esawu yari umwana w'umuhigi, yajyaga mu ishyamba akica inyamaswa hanyuma akazanira se inyama nziza akarya. Yashoboraga kuzizana akazotsa maze se akamererwa neza cyane. Rero Isaka yari ashaje, ashaka guhesha umwana we yakundaga umugisha. Yari azi neza ko Imana yavuze ko umukuru azakorera umuto, ariko nanone yashatse kubyirengagiza, ashaka guha umugisha Esawu. Ubwo abwira Esawu ati: "Genda unzanire inyama hanyuma nguhe umugisha." Mbega iyerekwa ry'uyu mugabo! Ese nshuti yanjye, uriho urabona ukuntu uyu muryango wakomeje kubamo imyiryane muri iki gitabo cy'Itangiriro? Wibuke ko hari intambara mu muryango wa Aburahamu na Hagari, none kandi indi ntambara hagati y'abana babiri b'impanga iravutse. Rebeka yumva Isaka abwira umwana we Esawu. Esawu ajya mu ishyamba guhiga ngo ahigurire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati: "Numvise so abwira Esawu mwene so ati: mpigurira umuhigo, untekere inyama ziryoshye nzirye, nguheshe umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa." "Nuko none mwana wanjye, wumvira ibyo ngiye kugutegeka." Itangira ibice 27, umurongo wa 5 kugera ku wa 8. Rebeka yari yumvise ibyo Isaka yari yavuze, kandi Rebeka yakundaga cyane Yakobo, maze ategura uwo mugambi w'ikinyoma bwari uburyarya kandi budashoboka kubabarirwa namba. Imana yari izi ibi, ariko yarabihoreye kugira ngo ibahane. Turaza kubibona. Ikindi kandi wamenya ni uko iki cyaha cyo kuriganya cyatumye Yakobo ahunga, maze Rebeka akomeza kumubwira: "Jya mu nzu mu mukumbi unzanire abana b'ihene beza babiri, nanjye ndabatekera so babe inyama ziryoshye zimeze nk'izo akunda, nawe uzishyire so azirye aguheshe umugisha atarapfa." Yakobo asubiza nyina ati: "Dore Esawu umukuru wanjye n'icyoya, yeweho umubiri wanjye ni umurembe." Itangira ibice 27, umurongo wa 9 kugeza ku wa 11. Esawu ntabwo yari umuhigi gusa, ahubwo yari n'umuntu utukura, kandi yari afite na moya ku mubiri we. Ahari data yankurakura akamenya ko ndi umuriganya nkizanira umuvumo mu kimbo cy'umugisha. Itangiriro ibice 27, umurongo wa 12. Ntabwo yari kumubona nk'umuriganya gusa, ahubwo yari we. Nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, umuvumo wawe aba ari jyubaho, nyumvira gusa ugende uzinzanire." Aragenda arazizana, aziha nyina, ateka inyama ziryoshye nk'izo se akunda. Rebeka yenda imyambaro myiza ya Esawu imfura ye mu nzu, ayambika Yakobo umuhererezi, kandi ashyira impu z'abo bana b'ihene ku bikonjo bye no ku ijosi rye aharembekereye.
aho umwana we Yakobo za nyama ziryoshye yatetse n'umutsima yavuze. Itangira ibice 27, umurongo wa 14 kugera kuri 17. Mwene data, ntacyo nafasha hano atari ukuvuga kuri aya magambo. Nyina yashyize uruhu rw'ihene ku ijosi no ku bikonjo by'intoki kugira ngo se namukoraho ashobore gutekereza ko ari gukora kuri Esawu. Amwambika n'imyambaro ya Esawu kugira ngo namwinukirizaho yumve afite impumuro nk'iya Esawu. Biragaragara ko amavuta yakoreshaga atarakomeye cyangwa se ahenze cyane. Binyibukije inkuru imwe nigeze kumva y'abantu babiri barimo bakora ahantu hato hatagutse. Umwe muri bo aravuga ati yewe ndumva amavuta y'umuntu umwe yashize. Undi aramusubiza ati ashobora kuba yawe kubera ko njyewe ntayo nigera nkoresha. Yego nibyo ndatekereza ko Esawu ntayo yakoreshaga kandi ndatekereza ko Esawu atogaga kenshi nubwo utamubona washoboraga kumva impumuro ye. Ajya hose ari aramuhamagara ati data aritaba ati ndakwitaba urinde mwana wanjye. Yakobo asubiza se ati ndi mfura yawe Esawu nkoze ibyo wantegetse ndakwinginze byukurye ku muhigo wanjye kugira ngo umpeshe umugisha. Isaka abaza umwana ati niki kiwukubonesheje vuba utyo umwana wanjye. Aramusubiza ati nuko Uwiteka Imana yawe yampaye ishya. Tangira ibice 27 umurongo wa 18 kugera ku wa 20. Ushobora kwemeranya nanjye ko iki kintu uyu musore yakoze cyari cyaha kuko ni ukuri kudaciye mu nzira nziza. Ibi bintu turabibona ku bantu bo muri iki gihe cyacu bavuga ko batumwe n'Imana. Hari igihe Imana ibatuma gukora ibintu bidasanzwe. Nasanze rimwe abakristo batekereza ko bashobora gukora ibintu bituma bafungwa bagashyirwa mu mabohero ariko aba bantu bakabisengera hanyuma bakavuga ngo ni ubushake bw'Imana. Uremeranya nanjye ko Yakobo hano hantu yari mu kinyoma kiri mu kuri. Imana ntacyo biyitwaye nubwo byagombaga kubabaza Esawu. Isaka abwira Yakobo ati mwana wanjye igira hino ndakwinginze ngo ukorakore menye yuko uri umwana wanjye Esawu koko cyangwa kutariwe. Yakobo yegera Isaka se aramukorakora aravuga ati ijwi ni rya Yakobo ariko ibikonjo ni bya Esawu. Ntiyamenya uwo ari we kuko ibikonjo bye biriho ubwoya nk'ibya mukuru we Esawu nuko amuhesha umugisha. Aramubaza ati uri umwana wanjye Esawu koko. Aramusubiza ati ndiwe. Aramusubiza ati wunyegereze nanjye njye ku muhigo w'umwana wanjye kugira ngo nguheshe umugisha. Arawumwegereza ararya amuzimanira vino ashozaho. Se Isaka aramubwira ati mwana wanjye nyegera unsome. Aramwegera aramusoma yumva impumuro y'imyambaro ye amuhesha umugisha ati impumuro y'umwana wanjye imeze nk'iy'umurima Uwiteka yahaye umugisha. Itangiriye ibice 27 umurongo wa 1 kugera ku wa 27. Urabona ko Isaka yagize amakenga y'ukuri ariko Rebeka yaramuzi neza kandi yarazi uko bizagenda byose. Niyo mpamvu Isaka atabashije kumenya ko ari Yakobo wihinduranyije. Nuko Imana iguye ku kime kiva mu ijuru no ku mwero w'ubutaka n'imyaka y'impeke myinshi na vino nyinshi amoko agukorere amahanga kwikubita imbere utware bene so bene nyoko bakwikubita imbere uzakuvuma wese avumwe uzakwifuriza umugisha wese awuhabwe. Itangira ibice 27 umurongo wa 28 kugera kuri 29. Isaka yari ari gutanga umugisha nk'uko nawe yawuhawe. Ikintu gitangaje nuko uyu mugisha wari waramaze kuba uwa Yakobo kuva kera. Imana yari yarabivuze. Imana yari yarahaye Yakobo umugisha ariko kandi ntabwo Imana yishimiye uko kuriganya kwa Yakobo. Isaka arangije guhesha Yakobo umugisha, Yakobo akiva mu maso ya Isaka se Esawu mukuru we arahiguka. Nawe ateka inyama ziryoshye azizanira se. Abwira se ati data byukurye ku muhigo w'umwana wawe kugira ngo umpeshe umugisha. Isaka aramubaza ati urinde. Aramusubiza ati ndi umwana wawe w'imfura Esawu. Isaka ahinda umushyitsi mwinshi cyane ati ninde washyize umuhigo akawunzanira nkaba nariye kuri byose utaraza nkamuhesha umugisha kandi koko azanawuhabwa. Itangiriye ibice 27 umurongo wa 30 kugera kuri 33. Hari abantu benshi bakunze kubaza bati
ese izo nyama zahumuraga nk'izi ntama cyangwa ihene. Hari umukozi w'Imana wigeze gusubiza iki kibazo abinyujije mu buhamya bwe buteye butya. Aravuga ati, ndibuka imyaka myinshi yatambutse ubwo nari pasiteri muri Pasadena, nagiye kureba umuhigi w'impongo muri Utah, ndi kumwe n'umukuru w'itorero. Baduha impongo hanyuma dutumira abakristo bose gusangira no kunezererwa hamwe. Twahagiriye ibihe byiza kandi binejeje cyane. Nta nyama nyinshi twari dufite, byasabye ko tugura amaguru abiri y'intama maze bayatekana hamwe n'izindi nyama. Nta muntu n'umwe washoboye gutandukanya inyama z'intama n'inyama z'impongo, ahubwo bose bavugaga ko zimeze neza gusa nta kindi. Zose zari zimeze kimwe. Mu yandi magambo rero, Isaka nawe ntiyari kubasha gutandukanya umuhumuro w'inyama ngo amenye niba ari ihene cyangwa intama cyangwa ubundi bwoko bw'inyama ariye. Rero Esawu amenya ko yafashwe n'umutego. Esawu yumvise amagambo ya se, aboroga umuburogo mwinshi umunyamubabaro, abwira se ati, "Giye nanjye mpeshe umugisha data wambyaye." Aramusubiza ati, "Murumuna wawe yazanye uburiganya yiba umugisha wawe." Aramusubiza ati, "Yakobo ni Yakobo koko, izina ni ryo muntu. Ubu ni ubwa kabiri andiganya. Yankuyeho ubutware, dore none ankuyeho n'umugisha." Arongera aramusubiza ati, "Nta mugisha wansigiye." Isaka asubiza Esawu ati, "Dore namuhaye kugutwara, na bene se bose nabamuhaye kuba bagaragu be, kandi namugaburiye vino n'imyaka y'impeke. Nagukorera iki mwana wanjye?" Esawu abaza se ati, "Nta mugisha n'umwe usigaranye data, jye nanjye mpeshe umugisha data." Esawu araturika ararira. Isaka se aramusubiza ati, "Ubuturo bwawe buzaba kure y'umwero w'ubutaka, buzaba kure y'ikime kiva mu ijuru. Inkota yawe niyo izakubeshaho, kandi uzakorera murumuna wawe, kandi nugoma uzikuraho uburetwa yagushyizeho." Itangira ibice 27, umurongo wa 34 kugera kuri 40. Esawu yangira Yakobo umugisha se yamuhesheje. Esawu aribwira ati, "Iminsi yo kwiraburira data iri bugufi, nibwo nzica murumuna wanjye Yakobo." Itangira ibice 37, umurongo wa 41. Esawu aratekereza ati, "Data arashaje kandi ntabwo akimaze igihe, kandi ubwo azamara gupfa nzahita nica murumuna wanjye Yakobo, nzamwituri nabi yangiriye." Ibi ni byo bitekerezo yari afite mu mutima we, kandi yagendaga abibwira abandi. Babwira Rebeka amagambo ya Esawu imfura ye, atumira Yakobo umuhererezi aramubwira ati, "Dore mukuru wawe Esawu agiye kwimarisha agahinda wamuteye kukwica. Nuko rero mwana wanjye nyumvira, haguruka uhungire iharani kwa Labani musaza wanjye." Itangira ibice 27, umurongo wa 42 kugera kuri 43. Hano kandi turabona Rebeka afata ibintu byose akabishyira mu maboko ye, maze abwira Yakobo ati, "Haguruka uhunge uve hano." Ntabwo yari azi ko nawe azagira uruhare mu cyaha cye, kandi byaje kumugiraho ingaruka kuko ntiyongeye kubona umuhungu we ukundi. Rebeka yavugaga ko amwohereje kumara y'igihe gito gusa, ariko Yakobo yamazeyo igihe kinini, ndetse nyina Rebeka arinda apfa atongeye kubona umuhungu we Yakobo. Tugomba kwibuka ko Rebeka yakundaga Yakobo cyane, yashakaga kumwohereza kwa musaza we Labani. Aho niho yamwohereje, aha niho Yakobo yagiye kwigira isomo rye. Rebeka yashatse ko Yakobo yajya mu ishuri kugira ngo yige ibintu bimwe na bimwe. Yakobo yatekerezaga ko ari umunyabwenge, ariko nyirarume Labani yari umuhanga w'inararibonye mu by'amashuri. Umukene Yakobo asanga we ari nk'indorerezi gusa. Umarane nawe iminsi itari myinshi, ugeze aho uburakari bwa mukuru wawe buzashirira, ugeze aho inzika ya mukuru wawe izakuviraho akibagirwa ibyo wamugiriye, maze nzabona kugutumira ugaruke. Nicyo cyatumye mbapfushiriza hamwe mwembi. Itangira ibice 27, umurongo wa 44 kugera ku murongo wa 45. Ese waruzi ko igihe gito Rebeka yavugaga cyo kohereza Yakobo kwa musaza we Labani cyanganaga n'imyaka 20, kandi muri iyo myaka Rebeka yahise apfa, ntiyongeye kubona umwana we yatoneshaga ari we Yakobo. Ikindi nakubwira ni uko Esawu atigeze atekereza kuri nyina icyo gihe cyose, nyuma y'aho Yakobo amuriganyije akamutwara umugisha.
Rebeka abwira Isaka ati ubugingo bwanjye burambi w'abahetikazi Yakobo yarongora umuhetikazi nk'abandi ubugingo bwanjye bwamarira iki itangira ibice 27 umurongo wa 46 wibuke ko Esau yarongoye abanyamahanga abantu batazi Imana icyo ni ikintu cyatezaga induru mu rugo kandi na Rebeka yaramaze kurengerwa nabyo aha rero abwira Isaka ati niba Yakobo agumye ahanga bizatuma nawe abigenza atyo ibi Rebeka bivugiye kugira ngo abone uko ahungisha Yakobo ngo Esau atabona uko amwica akorana ko kanama na Isaka kugira ngo amwumvishe ko icyo gukora ari ukohereza Yakobo iwabo mu muryango kwa musaza wa Rebeka witwa Galabani reka dusenge Uwiteka Mana utwigishe gutegereza amasezerano yawe twe kwirwanirira kugira ngo ibyo wavuze kuri twebwe bisohore nkuko Yakobo yabigenje akariganya mukuru we Esau akamutwara umugisha nyamara kandi Yakobo yari gutegereza igihe cye Mana nziza utwigishe gutegereza ibyo wavuze ku buzima bwacu kandi ubushake bwacu bwigizwe kure ahubwo ubushake bwawe abari bwo bukoreka ni mu izina ryawe Yesu Kristo amen Ese byaba byaragendekeye gute Yakobo nyuma yo guhunga mukuru we Esau. Inshuti yanjye ntuzacikwe n'ikiganiro kizakurikira. Tuzatangira igice cya 28 cy'itangiriro kivuga hanini ku buzima bwaranze Yakobo. Amahoro n'umugisha biva ku Mana Data n'umwana wa Yesu Kristo n'umwuka wera bibane nawe.